Mbese ndabajuje cyane mwebwe mudahwema kudukurikira. Hari abavandimwe barara hepfo bavukana bari gututira imihembezo. Hari abavandimwe rero bari gututira imihembezo bagiye kurwana no gutemana. Tugiye kubakamera mwirebere namwe. Twagiye vuba tugende manisha. Mwababonye? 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 Hehe, tonde bro. Sinikora amagima. Umva sinikora amagima. Kandi mani ngenda gukubita. Hehe, ngiye kugira ngo na. Mani ngenda gukubita. Ngiye ndipampa bro. Mani reka mwihore. Umva nubwo uri mukuru wanjye. Umva uri inyanda, umva ya indi yanyu. Kandi mani ngiye nakubongo ngo reka kumenyera. Aha, umva ariko kuki bavuga ibigondamye imipanga ikarakara. Kamwihore. Songora sha songora cyangwa usongore bene wanyu ariko umveho mani. Umva nkubwize ukuri. Ariko mbwiza ukuri utagira niko uzambwira ko ako ndandubona urambaze. Njye urambaze. Kandi bora njye naguze. Bundi ubuntu bukuru ikintu baba bushoboye ni ugusigana nta kindi. Aba ari ugusigana kandi na mama yarabivuze ngo nubwo uri mukuru uri inyanda umva ya indi yanyu. Reka nkubwize ukuri. Niba uzi ubwenge wareka kumenyera mani. Aha, kamwihore. Kanikorera imirimo turaba tureba. Vizeri za Jaguar gusa. Urangeye bikize. Cyokoze hagize nka kampeni zayo gutora abantu bazi gutukana. Waza ku mwanya wa mbere. Ubwo se uravuze cyangwa uraniye urarogoswe. Arebye ukina nabyo utazi sha. Ariko ibyo nkina nabyo ntazi ko twonse rimwe wankangisha iki? Ako ujye umenya ko njye nagutanze kubona izuba njye ntukamenyere. Nimba warantanze kubona izuba nanjye ujye umenya yuko naribonye nyuma yawe. Kandi ndagukubita. Urankubita se njye ndaboshye? Cyakora imirimo mwari, kora imirimo bro. We jya ushora imbaraga, we gushora amagambo bro. We jya ukora. Kamwihorere. Kora nyine unyihorere nanjye nta kibazo. Ariko wajya ureka kumenyera. Ase njye nakumenyera. Kora waretse kumenyera. Kora waretse kumenyera. Nanjye wimenyera man. Kora waretse kumenyera. Wimenyera bro. Kora waretse kumenyera. Kanikorere man mwihorere. Avuga ngo ibivandimwe we niba tuvukana niba tutavukana ibyo byaranyobeye wagira ngo we baragutoraguye neza neza. Umva wagira ngo bagukuye mu kimoteri pe. Reka nkwihorere. Nyihorera mani, nyihorera kuko n'undi ibintu uvuga byose nta cyerekezo. Waretse kumenyera. Oya mani kora akazi mani. Waretse kumenyera. Kora akazi badutegetse ibyo ngibyo byihorere mani. Uretse uraza kubibona. Komeza uvuge gusa mani. Komeza uvuge gusa mani. Urabibona. Ntacyo ubinyereke mani ndabibona. Urabinyereka se nanga kubibona. Ndi iki kintu cyavukiye. Ushobora kuba uri kumenyera umuntu utazi. Ushobora kuba uri kumenyera umuntu utazi. Nyihorera nyine. Nyihorera. Nese njye ndi kukumenyera bro. Kora ndagukubita. Nanjye ndagukubita mani. Njye se nikorera amagimwa. Kora ndagukubita. Nubwo uri mukuru ugenze gakeya dukora akazi mani. Ubundi mumaje kwiyumvamo iki koko? Njye mani mva nsigaye njya mu bintu by'imyitozo nta nubwo umva wankubitaga burya. Ubu ngubu ubwo nimba warogaga nyirangara mujye wogamagaza amazi ntakiri yayo. Ubundi se wa mwana ko none yakukubita uri kuvuga ngo wagiye kwiga za makarate. Urya se urya ko yamfatiranye n'inzara ntariye. Amatama wajyaho ni indiba z'ibihiko gusa. Urya impamvu yanankubise burya nabikubwira. Urya yamfatiranye n'inzara. Mva cyane nawe urabura utari kunkamera. Mani uraba utadushyizeho icyo gikamera mani tutaza tukagishwanyagura. Mani njye reka nkubwire sibyo? Ubundi garafe ubundi wajya ureka tugakora twuzuzanya ubundi ibyo bintu uba wisazamo aba ari ibiki. Mani njyewe reka nkubwize ukuri. Ntekereje wa mukobwa nateretaga uburyo wamutwayemo. Mba numva njye ntacyo nkukubita. Nese uriya mukobwa kugira ngo mugutware mwanya. Yarambwiye ngo uri umuntu ugira impiri mu mufuka, ngo uriya muntu utamugurira akantu, niyo noneho njye namujyanye ahantu mugurira akantu, ahita avuga ati umva ni weho wanjye pe. Reka nkubwire, mu gihe gitarazana n'uriya mukobwa ni amahoro uzagira. Noneho yarambwiye ngo cya gikuru cyawe ni ukukibona kigenda kireshya n'umwotsi w'ibishogoshogo gusa, nta kindi gishoboye. Avuga njyewe ni weho yambwiraga ntwese. Mani waretse kubimbwira kurimo gutunyica. Ntwese nigena ngo uzagenda umwibarize mani, niba ugira ngo ndakubeshya bro. Mani waretse kumenyera mani. Mani ntabwo ari ukukumenyera, niba se utazi kwita ku mwana, njye nkanzi kumwitaho mani mbizire. Komeza umenyere. Mani twikoreye mani, ngo uzijyaniye cya kindi cyanjye nakatiye. Ubundi wagira ko kunyeretse sima wari unagazi. Mbese njye kijya cyanjye hari ikintu cyakibaye mani, nubwo nagutwaye kiriya cyawe, kiriya cyanjye nta kintu cyakibaye. Wangegerawe. Wapfa kugitwara mwana. Ziba amahero we. Wese kugira ngo uberaho ni wapfa kugitwara. Cicika amabyiwe. Nyamara garafe wakira ruzada. Cicika wasisemewe. Nubwo nagitaye wacyanduru. Wagenda ukareba hano nawe ubukibikeho da, none ko kuriya namwifatiye byarangiye. Ubundi wacecetse wasesemewe. Kanicecekere da. Nanga kunyera seseme. Aha, ubwenge bwawe. Nyamara garafe tujye dukora ibintu tumvikana. Niba umwana avuga ati uriya mukuru wawe ni feke nta kigenda, njye nkahita mvuga nti aho kugira ngo aducike ko nabonye mu muryango yari yaratumenyereye, ubwo nagize nabi koko. Ubu rero ukuye gututira imihembezo ukomeza unsakurize. Iyanjye kari ngiyi, reba iyawe. Ahubwo uraza kuvuga ikintu wakora. Mani wamereje imihembezo yanjye atwaye. Imihembezo. Reba ururundo kwa. Mani wamereje imihembezo yanjye. Umva mani, umva garapfe, umva witonde. Ako mani njye mba nkukubise. Mani witonde. Burya si buno mwana warwoze burya. Ubu ngubu mani warwoze rwakamye bro. Rwoze rwakamye ubu ngubu rwose. Ntabwo rero uduhembezo ufite. Reba ikirundo maze kugira. Wakimariye mu magambo, mbora ufite ibibazo. Ku muntu ubundi tuvugisha ukuri ninjye nawe nindi uri gutera undi amagambo kurimo kunyiyenzaho. Ubwo se nindi uri kuvuga? Ubwo nindi uri kuvugara? Ndi waretse kumenyera. Kankihorere na nisongorere imishingiriro. Viyataza kanyirenza. Ariko mani, buriya nubwo twavuga ngo iki, nubwo nakigutwaye nakurangira ikindi. Hari ikindi njya mbona kicoka no kimeze nk'inuza nka tingatinga wakitwara. Ubundi waretse kumenyera mani, ubundi urambaza iki mani? Ubundi uyu mujama arambaza iki wallahi? Nese bro ushaka iki? Manjye cyakora ndagikubita. Mugusubize se? Ma! Yewe. Yuko kandi ahamagara mama. Ninjye babisigiye byandi byasigaye mu rugo ninjye urabikora. Ibiki? Ibiryo nose nibi. Hariho nakwica. Umva mani watwashiri. Mana we mana. Ariko umukuru wanjye nagirira. Watwashiri wanjye ndabyihorera. Ufite indambi ubu ntabwo uzi ko bucurara basigira ibiryo. Ubwo ahantu hose wabibonye. Ubwo se nawe uri bucurara? Nose n'ababucu. Nuri imfuri wacu se nubizi ko turi abantu babiri. Ugiye kuntwara urashaka no gutwara ibiryo? Yego ko ibyo gusa ahubwo na kandi gukubita. Yamaye. Kakubayeho ahubwo we. Hajya ubundi ugabanya indambi. Umura basi ndaza kuguhaho duki. Nuko duki uri kuvuga uri buze kuma natwe ndibuze kuguha. Natwe uri buze kuma. Natwe ndaguha nanjye. Ubwo vie yahise kwirukana mu rugo rwe. Wabonye imfura irya bucura itararya. Ubwo waba ushaka kujya. None ubundi mwazaritse mwishakira n'ubundi ko njye waba ndimo kwiterekera, abo ndi kwitetera kuri kubatwara ubundi wazavuye mu rugo ntasi. Wazashatse se ahubwo ko nangiza amahirwe ukuntu wanzengereje. Umva na uwo mugisha se. Nse wangegera aba nagize ko kubatwara. Ariko se nimba njye umwana nyipufokeye mani njye nzabizira mani. Uzamujyane basi. Uzamujyane niba ari uzashaka uzamujyane rwose wenda umve ni mana. Ariko mana we biriya biryo by'icyo nkubwiye cyo biriya biryo turabipfa mani, turabipfa biriya byo umva. Reka nkubwize ukuri njye ku biryo se ko twanabigwanira mpaka hagizemo umwe tuvamo. Biriya biryo byo Ntabwo uri bubincikane. Ntago wari wamenya ibiriho, weho nakumvisha. Ayewe, ubundi wari wabona. Ntabona se ubu? Uzabona utuye i Rwanda. Ntabona se ubu, urabona ntari Ngo nkugire inama hakiri kare. Reba Iyo utigiriwe urayigira njye. Uzabanza uyigire. Yewe, ngo nawe uri umuntu ugira inama undi. Yewe, ariko si undi mukuru wanjye wazashatse umugore koko, ko mba mbona usaziye ubusa. Uzi ko usaziye ubusa neza neza burundu. Usaziye ubusa. Uzi ko hari igihe ujya uza mu rugo wagiye kare nyine, ukaza nkabona neza neza ni papa. Uzi ko ushaje kurusha papa ahubwo. Mani, wazagiye ukagira vuba ko ukeneye agakoni gashyashya gasunika imyaka, wazagize vuba vuba koko ukatugira mu rugo. Shasubiza mani, ubuse bivuze ko utumvisha. Mani, waretse kumenyera. Ariko kuki ukuri kuryana buri gihe? Ukuri baravuga ngo kuraryana, nanjye ndi kubibona ko umuntu akubwira ibintu biri byo ahubwo ukigira nk'irindazi rivuye mu mavuta. Njyewe narayobewe niba ari ubwenge, niba ari ntabwo, njye ubu nabuze icyerekezo nagushyiramo. Ubu ngiye kuzagushyira mu rwego rw'ibiwerewere. Ariko mani, waretse kumenyera mani. Ase bro, kuki umuntu akubwira ibintu ntubyumve? Gifite amazuru wagira ngo ni iminuza y'ikuzimu. Njye nawe icyerekezo nagufashe. Niba uri umuhungu, niba uri umusore, niba uri iki, njye byaranyobeye. Nabuze ahantu nagushyira. Umuntu agira imyaka 40 ingahe atari yazana umugore wundi ubwo ari muzima? Cyangwa uzavuge bazaye kukuvuza da, ntabwo ibyo bintu byazava. Njye mba mbona ntanazi pe. Ngo abana ngo barabagutwara. Ese umuntu ugira imyaka 40 ingahe atari atashobora no kugurira umuntu n'umukobwa akantu, ubundi ubwo wavuga ngo yazashobora guhahira urugo hapfa. Yaba ari inde? Ntegera mbimare. Mani, waretse kumenyera ubundi. Mani, waretse kumenyera mani. Aha, kanikorere da. Akubwo nubwo urimo kumenyera ubona ko mfite umuhoro mani. Umuhoro si ufite, njye nawe ufite. Mani, waretse kumenyera wallahi. Kaniturize da. Ntabwo ubona mani ko mfite umuhoro mani. Wa mugani. Ntabwo mani ubona ko mfite umuhoro mani. Wa mugani kambe nkwihoreye. Kambe nigiriye. Mani, waretse kumenyera mani. Kambe nigiriye hano inyuma. None tujye kuri manga. Nuko kubona ukuri ubusa nka saruhara rwa nkomokomo. Ufite amazuru wagira ngo ni imiheha kwa shitani. Yewe. Wirirwa ugenda bukakurira. Ufite umusatsi wagira ngo ni insya z'abazimu. Yego ko. Noneho ukuntu umeze. Sha umva, nawe uzi icyerekezo nagushyiramo wagira ngo naho bwakereye. Kikuruze mu nzembe kubwe n'umuruho. Yewe sha byaragucanze pe. Uzi ko dusigaye tukwita inzengere. Wari ubizi? Inzengere ni wowe wamahero. Yego ko bwakeye bute. Uzi ko usiga umeze nka bazindya iki? Karya umuriro. Yewe uzi ko yewe urange nanumye. Umuntu yewe byabuze icyerekezo nagushyiramo. Afite ijosi wagira ngo ni agafatiro k'igicuma. Yego ko wowe ufite noneho utuntu tw'udutafari wagira ngo ni tuwarete neza neza. Ufite agatuza wagira ngo ni televizeri za Jaguar. Yampaye inka turashize neza. Weho wemba nkwibikiye mani. Ushaka inyongoza cyangwa nkubwire? Ushaka inyongoza. Ufite umutwe wagira ni bize ryo ku muhanda. Ego ko weho wagira ngo neza neza wagira ngo naho abazimu batera penalty. Ufite amatwi wagira ngo ni ibikobokobo bya Kayinga. Ego ko weho noneho umva wagira ngo ni intuza isatani isuri. Ana amakuru ufite sha, uzi ko ufite amaboko cyane ni imijugujugu ya satani. Yewe ufite umusatsi wagira ngo ni Hitler neza neza atarapfa. Ngo ngwiki? Kikuruze mu nzembe. Uvuze barakagusasira inshinge wisegura inkwasi wasi haba. Anyumvira. Kankwihorere ubwo ngubwo ukumbuye umurwano wanjye nawe. Umva ufite noneho ubwanwa ufite wagira ngo ni cya gisambo babambanye na Yesu. Nabe nacyo nyine bakibambanye na Yesu. Ko bari bakibambye nyine nose si bajyanye mu ijuru. Bajyana mu ijuru he ko bajyanye nawe kimwe kinini cyagiye mu muriro. Ngende cya kindi cyabamanye cyagiye mu muriro. Cyari kiri hehe? Iburyo cyangwa ibumoso? Mani waretse kumenyera ubundi. Mani waretse kumenyera mani. Ufite agasura gahurutuye nk'umuneke wa mani waretse kumenyera mani. Ehehe turashize none. Mani waretse kumenyera. Bro mani ikora akazi mani ibyo ngibyo byihorere. Mani waretse kumenyera mani. Ibyo byihorere mani, ibyo byihorere. Ntukarate imbaraga mani, imbaraga ntago ari ibirayi. Mani waretse kumenyera mani. Ko natwe tuba tutarya amashu. Mani waretse kumenyera mani. Mani waretse kumenyera ubundi. Ase mani ubundi ushaka kurata imbaraga. Mani waretse Ngiye mpite nkwereka ko ubukuru ubugabo atari ubwuzuye inzira. Memerewe. Ngiye mpite Oh my God, bro. Oh, hell no.